Kurikirana ikiganiro kivuga ngo nawe warengera ubuzima kuri Nawe Media. Twongeye kubasuhuza no kubararikira gukurikirana bya biganiro byacu. Iki ni cya kiganiro kivuga ngo nawe warengera ubuzima. Ubushize twari twarebye ku mumaro w'amazi, uburyo amazi ari meza, uburyo akwiriye kunyobwa. Uyu munsi rero tukaba tugiye kureba ku ngingo ya kabiri ivuga kurya imbuto. Imbuto ni ibiribwa biba bikenewe kuko nta kiribwa na kimwe kindi cyajya mu mwanya w'imbuto. Ni ingabo y'ubuzima. Imbuto ni ibiribwa bikiza mu buryo bwahuranisha, bihembura intungamubiri mu mubiri wose w'umuntu, kandi imbuto zongera imyunyungugu. Nibyo byo kurya biruhura imyanya inoze ibyo kurya. Ushobora kuzirya ku mugoroba uramutse ushaka ko waza kuruhuka neza mu gihe cyo gusinzira nijoro. Impamvu arizo zigwa neza umubiri mu masaha y'ijoro ni uko zifitemo ubushobozi bwihariye ugereranyije n'ibindi byo kurya, kuko arizo ziri ku mwanya w'imbere mu kuruhura imyanya inoze ibyo kurya. Ubwo ni imyanya inoze ibyo kurya. Ibyo kurya birimo amavuta menshi kandi byariwe nijoro bituma abantu badasinzira neza, ariko hari n'abasinzira cyane nyamara bakabyukana umunaniro mwinshi. Abandi bakabyuka badashaka kuvuga, abandi bakabyuka bavuga nabi bitewe n'uko ingingo zabo zitaba zaruhutse neza, kandi bikagira ingaruka ku bwonko cyangwa se ku mitekerereze. Abantu benshi rero usanga badatinya guhemuka kubera ko baba baryamanye ibyo kurya, bakarya bagahita baryama, kandi mu masaha y'ijoro ugasanga bahorana umunaniro, ugasanga imitekerereze yabo ihora ihindagurika ku buryo umuntu guhemuka bimworohera. Rero iyo umuntu agiye kuryama akaba ashobora kurya imbuto mbere mu gihe cy'umugoroba, ibyo bintu biba bishobora kumubera byiza. Kandi nanone gukoresha imbuto mu masaha ya mu gitondo bitera ubwonko kwiriranwa imbaraga, cyangwa se bukirirwa bufite fresheri. Rero izi mbuto ushobora kuba wazikoresha mu masaha ya nijoro bigatuma uruhuka neza. Izi mbuto nanone ushobora kuba wazikoresha mu gitondo bigatuma wiriranwa imbaraga. Ushobora kuzirya mu gitondo ugiye kurya n'ibindi byo kurya, wazibanza ugiye kurya n'ibyo kurya bya kumanywa. Gusa si byiza kuba ushobora kuba wavangavanga imbuto n'imboga. Biba byiza ngo niba ugiye gukoresha imbuto aba arizo ukoresha, urye n'ibyo kurya wenda bitarimo imboga, cyangwa niba wapanze kurya ibyo kurya birimo imboga, imbuto ukaba ushobora kuzireka. Reka rero nguhe ingengabihe nziza y'uburyo wakoreshamo imbuto nk'uko iminsi y'icyumweru ingana. Umunsi wa mbere ushobora gukoresha imineke 2 cyangwa 3. Umunsi wa kabiri wakoresha voka imwe n'inanasi imwe. Umunsi wa gatatu wakoresha pome imwe n'imbuho 10. Umunsi wa kane wakoresha amaronji 2 na marakuca imwe. Umunsi wa gatanu wakoresha ibinyomoro 2. Umunsi wa gatandatu wakoresha inzabibu ibiyiko 2. Umunsi wa karindwi wakoresha nk'imyembe 2. Birumvikana yuko iyo ukoresheje imbuto hari ibintu byinshi uba urimo ukora wigirira neza. Rero muri iki kiganiro kivuga ko nawe warengera ubuzima, ushobora kurengera ubuzima bwawe, ushobora kurengera ubwa bagenzi bawe. Ibyiza wamenye nawe wabisangiza abandi bakamererwa neza. Rero si byiza kuvangavanga imbuto n'imboga nk'uko twabivuze hejuru. Niyo mpamvu igihe ukoresha imbuto ni byiza no kumenya umumaro wazo kugira ngo uzikunde
uzi n'icyo zishobora kukunganira mu buzima bwawe. Reka rero nkubwire akamaro ka zimwe mu mbuto zimwe na zimwe dukoresha umunsi ku wundi, cyangwa se akamaro k'imbuto nawe wajya ukoresha umunsi ku wundi. Ubwo no kuvuga ngo mu mbuto nyinshi ziriho ntabwo twazirondora zose, ariko byibuze dushobora kuvuga nk'umumaro w'imbuto zimwe na zimwe, kugira ngo nawe igihe ufashe imbuto ujye umenya ko burya zikungahaye cyane, kuko burya tugizwe n'ibyo turya. Reka duhere ku kinyomoro. Ikinyomoro gikungahaye kuri vitamine C, gitera kwihagarika neza, gikoresha impyiko neza, cyunganira abafite ibibazo bya gute n'abafite umubyibuho w'ikirenga. Birumvikana yuko iki kinyomoro tubona ukabona ari nk'ikintu kiri aho gisanzwe, abantu bamwe bakakirya bakavuga ngo kirabishye. Birumvikana ko gikungahaye kuri vitamine C kandi cyunganira abafite gute. Tubonye yuko kinafasha abantu bafite umubyibuho w'ikirenga. Ipapayi igabanya indurwe mu gifu, irwanya indwara zo mu mara, itera kwituma neza, yongera amaraso, ni nziza ku batwite, amazi yayo atuma uruhinja rwituma neza. Rero ku bantu baba bafite abana bakiri bato b'impinja, birumvikana yuko kubaha ari amazi y'ipapayi bijya bibatera kwituma neza. Kandi nk'uko babyeyi barabizi yuko impinja ukunda gusanga hari igihe zigize ikibazo cyo kutituma neza. Rero iyo uruhaye amazi y'ipapayi birarufasha. Watermelon cyangwa pasteke ni ubwoko bw'igihaza kiribwa ari kibisi, gitera kwihagarika neza, cyoza amaraso kandi ni inshuti nziza y'impyiko. Bantu muhora mwumva ibibazo byo mu mpyiko, koresha pasteke cyangwa watermelon, izagufasha kuri ibi bibazo. Umuneke, by'umwihariko umuneke w'umushaba, urakize cyane kuri potassium, urakenewe ku barwaye umutima, ukaba n'ibyo kurya byiza mu gukingira umwijima. Umuneke urakungahaye. Inkeri zikungahaye cyane kuri vitamine A, C na E, ziri mu bintu bikingira kanseri, zikanarinda imitsi kumagara. Niba udakeneye ko imitsi yawe ishobora kuba yahungabana cyangwa ikagira ibibazo igihe wabonye inkeri, ni nziza cyane. Pome cyangwa se apple ikingira amara, ikura urugimbu mu maraso, ikabuza imitsi kumagara. Birumvikana yuko na pome nayo yifitemo ubushobozi bwo kubuza imitsi kumagara, kandi tubonye yuko ikura urugimbu mu maraso. Igihe urugimbu ruri gushaka kugenda rwiyongera mu maraso, pome niyo ibikemura. Kandi twabonye ko uretse no kuba yavura amara, iranayakingira. Umwembe urakungahaye cyane kuri vitamine A. Uyu mwembe ni wo wa mbere mu mbuto ukungahaye kuri vitamine A ku isi. Ku isi umwembe ukungahaye cyane kuri vitamine A mu mbuto. Bivuze ngo ni wo uri ku ruhembe rw'imbere mu kugira vitamine A ku bwinshi. Ndetse ngira ngo mbabwire yuko ari nayo mpamvu uza mu mbuto zunganira abafite ibibazo by'amaso. Umwembe ukagira na vitamine C, ndetse icyiza cyo gukoresha umwembe kenshi ni uko bituma uruhu rw'umuntu rumera neza. Rero birumvikana ko umwembe nawo ari ingenzi. Indimu, citron, zoza amaraso, zikingira ibyuririzi, zirwanya kanseri, zikaba zifitemo vitamine C ku bwinshi. Kandi twibuke ko indimu ituma abasirikare b'umubiri bahorana imbaraga. Kuzikoresha neza bituma umuntu atarwaragurika.
ngo usange umubiri uhorana intege nkeya. Mbese gukoresha izi ndimu rimwe na rimwe atari ukuzikoresha bihoraho ngo uzirye buri munsi, ahubwo ukazikoresha rimwe na rimwe, tubonye yuko ari ingirakamaro. Icunga, orange, amaronji cyangwa se icunga ritera amaraso kugira ireme kandi rigakingira umubiri. Iri ronji rero rirwanya n'umunaniro ndetse n'ibindi. Imbuhu cyangwa se gaperi, imbuhu zikura umusenyi mu mubiri. Imbuhu zivura kandi zigakingira indwara y'umutwe. Imbuhu zikoresha neza impyiko. Murumva yuko ibintu byinshi mu mbuto nyinshi twagiye tuvuga, harimo imbuto nyinshi zigenda zifasha cyangwa se zunganira impyiko, izindi ugasanga zunganira amara, hari n'izigenda zunganira igifu. Mbese mu ngingo dufite z'umubiri haba harimo imbuto nyinshi zigenda zunganira izo ngingo zo mu mubiri. Reka dusoreze ku nzabibu kuko imbuto zose ntabwo twazivuga, ariko reka dusoreze ku nzabibu. Inzabibu zikomeza umutima, zitera amaraso kugira ireme, zibuza urugimbu kuba rwinshi, zibuza imitsi kumagara, zituma imitsi imera neza, zikingira umwijima kandi amaraso agatembera neza mu mwijima. Umuntu ukeneye ko umwijima wawe uhorana imbaraga, umwijima ugakora neza, koresha izi nzabibu. Inzabibu zirakenewe cyane igihe umuntu arwaye sihoze cyangwa afite amazi mu nda. Inzabibu zivura abarwaye karizo, ibyo twita hemorrhoide. Inzabibu kandi zivura impatwe, constipation, kwa kundi umuntu aba afite ibibazo ugasanga kujya mu bwiherero byabaye ikibazo, yagerageza gusutama umwanda ukanga gusohoka, cyangwa washaka gusohoka akumva arababara cyane. Gukoresha izi nzabibu biramufasha cyane. Inzabibu zibuza kuziba kw'amara. Inzabibu ni inshuti mu kuvura impyiko kandi zituma impyiko zikora neza. Impyiko zakoraga nabi zirongera zigakorana imbaraga zigakora neza. Inzabibu kandi zigabanya indurwe nyinshi, zikavura umunaniro w'ikirenga wo mu bwenge, ibyo twita stress. Inzabibu zirakungahaye mu gutuma ubwenge bw'umuntu bwiyongera cyangwa se kugira imitekerereze myiza ibangutse. Inzabibu ziravura kandi zikanakingira kanseri. Umuntu udashaka kurwara kanseri, cyane cyane kanseri yo mu bwonko, gerageza ujye ukoresha inzabibu uko uzibonye. Twabonye hirya yuko ushobora gukoresha ibiyiko 2, bivuze ngo uramutse ufite inzabibu, kubera ko tuba ari utubuto twinshi, ushobora kujya ukoresha ibyo biyiko 2 rimwe na rimwe, ugasanga ubuzima bwawe buhorana ireme. Rero tuzakomereza ku ngingo ya 3. Reka dusubikira ahangaha. Iyi ngingo ya 2 yatubwiraga kurya imbuto. Tuzakomereza ku ngingo ya 3 itubwira kurya ibinyampeke. Rero murakoze, Imana ijye ibaturindira. Murakoze cyane.